Zarumuhanuzi wagaragaye avuka agomba kurongora ariya kuri witwa Noheli. Ngo umuhanzi bavuze ko agomba kurongora. Witwa Noheli ejo yagaragaye avuga ngo Imana yamutumye arongore ariya kuri. Ubusarahumeye ku muntu ra? Ntabwo ari muzima. Ndabona tutarageze tugukubaza ikibazo cy'amatiko cyashobora gucuruza. Biravugwa ko abanyarwanda mwiganje ariko bikaba bikubabasha iki nk'umunyamakuru mwakabaye muri proud ubu ngubu mwumva twatwa ibwo bwa mbere bibayeho ibintu byo kuvuga ngo muzajye mwirirwa muri ibase mwakabaye mwumva mwishimye nk'iki wabarushije watubwira kuti ikibazo cyawe waje nyuma uzaze kureba abandi babaje mbere ubundi wisubize icyo kibazo. Biciye mu zenzira. Oho surumva byaraciye mu zenzira. Urumva njye naraje hano I Kanombe ndangije njya mu ndege ndangije ndagira njya gutwara ibyo sinzira mbashije. Navuye mu rugo. Navuye mu rugo. Hari mu kagoroba. Mugamye bati n'ubundi warabizi. Nuko. N'ubundi warabizi uburyo wagiye. Actually kubera kriteria bagendeyeho. Bagendeyeho kugira ngo iriya award nyine bakorera iriya nomination n'umuntu wari kuyitwara icyo bagendeyeho nabonye bishoboka cyane kubera ko nk'umwambasaderi w'amahoro kandi yari bavuze yuko ari umustari wa sinema ariko ukorera ibikorwa bifitiye intunze society akamaro. Rero nareba abantu duhanganye nareba nanjye nkanakireba nanjye nk'umwambasaderi nkavuga nti kano kantu gahita kaba kubitaka kabashyira hehe hasi hasi ubundi nawe iyo utibarira muri ayo mahirwe wenda iyo hejuru ya kimwe cya kabiri wajya ugiye kureba seremoni gusa cyangwa ari guhita iyo nta mahirwe menshi utaraba ari kujyayo. Njyewe ikintu ntabwo nta na award yabaye nari kujyayo. Sinagiye muri Tanzania gukorayo tuwa uzi icyo mba nshakisha se nu kugira ngo nyine nagure imipaka none ngize amahirwe hari na event yabaye urumva ntareka kujyayo si rugero rwumvikana pundi ntago bigeze babimbwira ibyo bintu se bajya babibwira iyo umuntu yagize bajya babibwira umuntu biravuga yuko amawadi yose arimo gutangwa ari muri izo competition arimo kugenda azitwara ariko mane nukubera ko wenda mugabanye ariko cyangwa nuname oya ariko hasigara abanyamakuru bareba uretse bapfunditse ntabwo ari nabi urumva impamvu bavuze ngo awadi yose ari kuba ngo ndayatwara ntabwo byumvira mureka nkubwire ikintu cyose nkora haramutse hatarimo ukuboko kwanjye ntabwo cyacamo nawe ikintu cyose ukora kitarimo ukuboko kwawe nawe ntabwo cyacamo none se uko kuboko harimo hard work uko byagenda kose maze imyaka igera muri 10 muri iyi industry nkorera n'amafaranga ibintu byose ngomba kubinoza niba bavuga ngo ndashyira ibintu byose reka nkubwire njye natangiye gukina filime nkina filime zirangira impamvu utarambona na shootinze amaseri ni ukubera ko ntabishobora ntago na njyewe ntago nakora ibintu nta oya ntago ari ukuvuga ngo ntago ndi revo yabyo muri iyi Afurika dutuye umuntu ushobora gukora seri iri perfect no muri Nigeria aribo bantu baturenze ntago abaho ntago dufite izo budget at least nakora ikintu gitonya kimwe nkavuga nti kabisa kano kantu karanoze nkurikije ubushobozi bwanjye kabisa ndakemeje
urumva uburyo nikaje no muri competition n'umuntu nakareba azavuga ati kano kantu kameze neza urumva rero ngiyewe ntabwo sinzi ibintu nabasobanurira benda birenze ari n'abantu muri competition watwaye kino gikombe icyo wabonye kuri wowe yirejeje ngari muhanganye ni nk'iki wabarushije watubwira ati ikibazo cyawe waje nyuma uzaze kureba ibyo abandi babaje mbere ubundi wisubize icyo kibazo oya mwakimbaje kigaragara nkuko ushaka kuba ravuka ari ubwo ubona gukye yihembo uzagitwa kuko byari byo naka ariko se sinagisubije nacyo mukanye warufite confidence ari kugira inde ngewe ugomba kugitwara rwose ahantu hose ndi muri competition mba mfite confidence ku icyo kintu kigongo ari ngewe ugomba kuza imbere atari nibi ngewe awadi nkiri yasobanuye iki kuri hariya ko filime uzi wenda ubona ariyo yagwaye amahirwe wakinwe ni ye filime nzi ariko reka nkubaze suri umunyamakuru wakabaye uzi ngo awadi natwaye ni ya filime cyangwa ni y'umukino none birangiye uri kumbaza ibya filime kandi ni umukinnyi wa competence ntago ari filime ya competence oya si tucyumva ni zose ariya ni zose ariya niyihe nama wagira abakinnyi ba filime oya ntago yarakaraba yicaye yizo reka nkwibarize niyihe nama wagira ukurikije ku bihembo biri gutwarwa niyihe nama wagira abandi ba actor ba filime kugira ngo babashe kuba bagira yo gutwara ibyo bikombe ikibazo cyiza uyu mutu babaje ikibazo cyiza arambwiye ati niyihe nama ngo ni yihe nama wagira n'abandi ba stars bo muri sinema ni ukuvuga ngo bajye bagerageza urabona nk'abantu bo mu muziki cyangwa urabona nk'iyo ukoze filime uba ugomba kumenya ngo amarushanwa ajyamo amafilime ni ayahe iyo filime ukayitanga cyangwa baba bari abakinnyi ba filime nawe ugatanga filime zawe ugatanga nawe ukitanga ukavuga ati nanjye mbaho mva mu Rwanda nitwa gutya na gutya iyo confidence ukayigira hanyuma bya wagira amahirwe bakwemerera ubwo nyine undi utarayitanze barasigara bari kumukompetana kumukompera nawe kandi n'ubundi ari wowe wagiye wenyine ni wowe utaratumye agenda kuko buriya filime ntabwo zimeze nk'imiziki filime sometimes ubongira ngo abantu bo mu muziki ntabwo mbizi kuko ntabwo nari nateguraho cyangwa ngo njye mu bintu by'imiziki bijyanye n'amawadi ariko ubundi filime ntabwo wagira nominatinga filime cyangwa umukinnyi wa filime batabyumvikanyeho akenshi ni nabo babyisabira rero nabo bajye bagerageza babisabe batowe gutuma abanyarwanda bumva ko ari njyewe uba wagiye njyenyine ntabwo mbizi ubwo cyangwa ntabyo bashaka none se nkubwire ngo iki hariya by'umwihariko ibihembo uvuyemo bya East Africa Entertainment and Awards biravugwa ko abanyarwanda mwiganje ariko bikaba bikubabaje wiki nk'umunyamakuru mwakabaye muri proud ubungubu mwumva twatwe ibwo bwa mbere bibayeho ibintu byo kuvuga ngo muzajye mwirirwa muri ibase mwakabaye mwumva mwishimye nubwo twaba twaziguze mukaba muvuga ati bano bana bacu babonye amafaranga we are proud se byo ari turagenda hari umuhanuzi ejo wagaragaye avuga ngo imana yamutumye kagomba kukurongora witwa Noheli uzari umuhanuzi wagaragaye avuga kagomba kurongora ariya kuri witwa Noheli ngo umuhanzi bavuze ko kagomba kumunoza witwa Noheli ejo yagaragaye avuga ngo imana yamutumye arongore ari yakuru ubusarahume ko umuntu ra ntaga ari muzima ndabura tutaragenda tugo kugwaza ikibazo cy'amatiko cyashobora gucuruza boss babiganya ibiki bya Kigali boss babes mwashano ku kibuga kubera iki none uri kumbaza bya Kigali boss babes nigeze nkubwira ko ndi umuvugizi wayo ni wowe wari watuye ayo ari yakuru uko mubibona akabagiye agiye sisteme yaka rwose dukirima ka rwose Kigali boss babes iracyahari Kigali boss babes ni company iriya registre muri RDB kandi iracyahari isigayemo bangahe bekari yakuru nawe tumuje akarugo ugomba igatukutumara amatsiko
ubundi bino bibazo ukomeje kwimbaza byo nago ma awadi nayituye abantu bose ba muri East Africa ubu ngubu rero impamvu ubu buri kubona natangiye kwataka East Africa ndashaka kugira ngo byibuze tugire market n'umuntu nazajya nakora azajye bayizeye ko ibintu biri bugere ku bantu benshi urumva kubera ko buriya isoko ryacu rya hano mu Rwanda ni ritoya ugereranyije na bino bihugu bindi duturanye cyangwa no muri West Africa nkabona uburyo bwonyine buri muri umuntu yakoresha bwatuma umuntu akora ibintu bikamuzanira amafaranga hano mu Rwanda mu byerekeranye na sinema nabonye ari ukuba umuntu yakwagura isoko rya sinema akari akugira ngo arigire ryo mu Rwanda akarigira irya East Africa urumva East Africa abantu benshi bumva igiswahili ngira amahirwe igiswahili ndakizi urumva na mahirwe kuko naranakiza nafashe n'igihe cyabyo ndakiga so niyo mpamvu ndi gufokasinga ahantu kandi nizeye neza ko bizakunda rero iyo award nayituye East Africa muri rusange kandi nizeye ko nidukomeza gukorana neza ibintu bizaza Dr. Nacho bihembo bitanu